Nukuvuga ngo iyo nda urayifite kuko iyo nda ndayifite pe byagenze gute nuwa ngo umugabo wawe yarapfuye mu gupfa asiga utwite iyinda eh yarayensegeye rwose nigumiraho ntubwo nabaturaye cyo umuntu ukurikira ibintu arumva ni ibintu bidasanzwe ni ibintu bitabaho iyinda waragiye kwa muganga bakubwira neza ko iyo nda irimo irimo ariko ntabwo yavuka kubera ikitavuka none se ko batashobora kumbaga nava kwiseta Iyi ni Afrimax TV nkuko bisanzwe. Hano kanya rero twatembereye tugeze ahantu dusanze umudamu n'umukecuru afite imyaka 70 ariko aratwite. Turagira tubanze tuganireho gato ikintu kitwa menopause cyangwa gucura. Gucura ni igihe umugore ageramo ntabe yabasha kuba yakongera gusama. Ibyo bikaba biterwa nuko imisemburo itanga intanga itagishoboye kwikora. Uratangira utwibwira amazina yawe? Ngiye nitwa Madalena Nyirandege. Nuko nitwa abandi umuturage wo muri Warurazi. Nyirandege yi Madalena ufite abana bangahe? Ufite abana batatu. Urubatse ufite abana batatu? Ndubatse. Uwo mwashakanye ariho? Ntawe. Yarapfuye. Amaze igihe kingana gute atariho? Ntambara yabaye hari hashize imyaka 20 apfuye. Yapfuye munsi agusigiye abana bangahe? Yansigiye abana 4 apfuye batatu. Turaje tugeze hano ku makuru duhawe n'abaturage batubwira ko umuturanyi ngo atwite inda ku myaka ye 70. Aya makuru niyo? Ubwo rero iyo nda yampirimyemo. Imaze guhirima. Ni ukuvuga ngo iyo nda urayifite? Iyi nda ndayifite pe. Nta nubwo ikora. Inda urayifite? Iraho nta kibuye kubwira ko inshonje no kubona mpirima. Ntagira n'icyo mfata. Ubwo rero nigumira aho mba umupfakazi kuko nsinge ngenye. Byagenze gute nuwa ngo umugabo wawe yarapfuye mu gupfa asiga utwite iyi nda? Narayinsigiye. Ubwo rero nsigara aho ngaho intambara ije turahunga dusiga ibintu tusanga ibintu byarangabaye nigumiraho ntubwo n'abaturage. Umuntu ukurikira ibintu arumva ni ibintu bidasanzwe ni ibintu bitabaho. Iyi nda waragiye kwa muganga bakubwira neza ko iyo nda irimo? Irimo ariko ntabwo yavuka. Kubera ikitavuka? None se ko batashobora kumbaga nava kwiseta. Nabayibaga ariko ntabwo nabaho. Basanze ikibazo ari ikihe? Basanze yarafashe ku mugongo. Nabayiruze nyine se ndabazi. Mfite amafaranga wenge mo sinjya mu bapfumu mu izina rya Yesu. Niwa ngo ntabwo wagerageje kwivuza ngo urebe ko iyo nda yabasha kuba yakira? Ntabwo yavamo. Ntabwo yavuka. Nta mwana urimo ucyabaye igisimba. Niwa ngo barapimye basangana igisimba? Mu bavuzi bameze gute? Kwa muganga. Kwa muganga niho bapimye basangana igisimba? Igisimba kimeze gute? Ni igisimba cy'umuntu gifite inzara. Uzi iyo kimparura. Niwa ngo waratwite utwita inda ariko abantu barayiroga bayihinduramo igisimba gifite n'inzara. N'inzara nyine ubwo rero ngumaho gutyo. Nabuze amikoro urabona nta mbaraga mfite. Ubu se wampikira ko ngo ninguhingire. Ubu se wambwira uti kora uyu mufuka ujyane mu isoko nuza ndaguhemba sinawikorera. Nigumiye aho gutyo uko Imana yandemeye irakuze. Noneho utangira utubwira nk'ubu urayifite urayitwite. Uricara inda urabizi umubyeyi atwite agera igihe mu mezi nkangahe hakagira ibintu bigenda bihinduka nkawe kwinda yawe ku mezi nkangahe cyangwa mu gihe uyitwite hari ibintu bigenda bihinduka kuri iyo nda? Ntabyo. Urayitwita gusa? Urayitwitse biri mu mubiri ariko nta kimaze. Ni ukubaho gusa ku bugingo bwa Nyagasani. Ndiho ntariho ariko ndiho kuko mpagaze ntumaye ku mwuka w'abazima. Mukecuru nyine mu buzima busanzwe hari igihe kenshi umuntu aba yaragiye agerageza nk'imiti myinshi cyane nk'iya Kinyarwanda. Nta miti namwishe. Bavuze ko ari uburozi bayiroze ariko se ubwo najya kwibagisha amafaranga ayigendaho nayakurahe. Ubutse nambaye ibi mfite indi myenda. Mu bavuzi bandi ba Kinyarwanda wenda batari n'abarozi ndakeka ari nabo baba baranakubwiye wenda ko ari indogano. Ni indogano nyine se aba itabaye indogano ibitaravutse. Singishaka kubyara uko ikishaka izakurikira narabyaye.
nigumiraho gutyo ubu aho kugira ngo ngenirwa ntanga amafaranga nkaho yakangirira akamaro nyapushe n'ubusa ntihagire n'ikigaragara nabireka ubwo rero nigumiraho gutyo nibwo buzima bwanjye nuko mbayeho nase murajya ngo ngere ndabura n'agasabune ko gukaraba ndabura n'agatambaro ko gushyira muri aya masaka yanjye ngo ndajya kurwana n'ibyo ntashoboye mfite nta mbaraga mfite nta n'ubushobozi reba aho nda ubonye inzu yanjye ikinze hari akuge karimo si uru rwo ku muryango ubwo ndaho gutyo niba mushaka kumpa mu mpe nimutabishaka kandi n'ububasha bwanyu ntabwo mbategekana ubwayo imbaraga ni iza leta na leta nta ntacyo yamariye banyimye n'amafaranga mukecuru noneho tugerageze tuvuge mu gihe wagiye aho basenga bakakubwira ko ari ukukuroga ukajya kwa muganga bakakubwira ko inda idashobora kuba yavuka ntabwo nagiye ntabwo nagiye singiye kuzagwa mu muhanda urabona ndashaje singiye mutoya ntabwo nagiye rwose singiye kubeshya nagiye ahantu habiri nuko umuti rero ntawe nagiye gusaba umuti ngo nambe nanjye ubwanjye se nawe ivugutira ngo nshwi ntinya n'imiti itazanyica nigumiraho gutyo nisuranya ngo ngire gusa ndacyari mutoya ngo ndabyara ubu se uko nabyaye abana iyi yampezemo ni ya cumi n'izindi hari zaba waratwise wenda bigatindaho cyangwa baritahe bahitanywe n'uwo wagiye babyara bisanzwe ukabatwita bisanzwe nk'uko umubyeyi abyarira ku myezi umeze ikenda nk'uko umubyeyi abyara abagenda baragenda nsigara aho ngaho ndetse nakwiyahura ngo nuko napushije ni njye se njyenyine byabayeho hari ibindi hari abandi uzi ibintu nk'ibi ngibi byaba byarabayeho barahari nabo batwise igihe kirenze amezi icyenda nk'uko bisanzwe inaha barahari n'ishyano ryose hariho n'undi urepfi nawe afite indero tiyange ngo ntaho hatagiye nawe byarabananiye mukecuru hari ikintu nyine tuzi twakomeje kukubaza ku kijyanye n'imyemerere tuzi yabayeho mu bantu ukaba usanga wenda hari ukuntu yemera ashobora kuba yabyara kubera ibyo bintu wenda yakomeye ku bakurambere be ugasanga nibyo bimukurikiranye ntabyo nzi sinjya kuvuga ibyo ntabonye reba uko ngana uko urumva Afrimax TV rero ibintu bikaba ari ibintu bikomeje kuba akarande muri zino nce aho hari n'undi nawe ngo ufite iki kibazo inda ifite imyaka 45 ubu uragenda mu nzira neza ukumva nta kibazo nkumva nta kibazo ikibazo cyayo ni uko mbashonje nkabura icyo mfata urumva nkaba nshonje nkabura icyo mfata niba ngo igutegeka kurya tu cyangwa wasanga ari inda yindi bakuroze itari inda yo gutwita ntabwo ari urushwima cyangwa inda nyine inda abantu bagira inda nyine baraziroga bityo ubwo rero ndaho inda naremeye ndayibana kugeza n'ubu niyo ndwaye ndwazwa n'abaturage urabona ntacyo mba mbashije kwikorera ntabwo najya no kuvoma dusanga abana baca nk'abahe ibyo bajya kuzaniramo amazi nigumiraho gutyo ububasha bwanyu murebe uko mwangira nitwa Madalina Nyirandegeya inkomoka he irutongo nta mama uriho nta data uriho nta basaza banjye ni njye njyenyine basigaye mu muryango n'abuzukuru ntasi ikintu mbakorera n'iki ubwo rero niba mushaka kumpa ubufasha nimumfashe murabona ngeze ku ngeze aharenga nta gatenge Afrimax TV ibintu koko ni ibintu bidasanzwe ubundi mu buzima bwa muntu umugore atwita amezi icyenda nk'uko bisanzwe ashobora kuba yarengaho gatoya ariko ntabwo yagera mu myaka 45 umuntu atwita inda ibi ni ibintu bidasanzwe umukecuru ufite ikibazo kibabaje umaze imyaka 45 atwita inda umukecuru unashaje turabibutsa ko umuntu ushobora kuba wagira umutima w'umwe kuba yafasha uyu mubyeyi nimero yamukenera akamubonaho ni 0787 41 41 70 akongera nkabasubiriramo nimero 0787 41 41 70 atuye mu mudugudu wa Ruhinga akagari ka Ngara mu murenge wa Bumbogo komeza ukurikirane Afrimax TV ukande subscribe
kuri YouTube channel yacu komeza ubona makuru meza tuba twaguteguricaho.